Vana vange turasa. Neno kaka ndigeruka kuvuka kitwa Shani. Kamaze kubaga 10. Kujuja amezi 7. Ameza ngahe? Ubu katangiye kurya we. Kagiye mu mubare w'abarya. Neno muvuge ngo kagira inkuru rero. Merutse kujya kugura sererake nanjye. Ubundi Yesu nafukuririba ujye ushaka uburyo uzengereza dayimoni. Ndakuzengereje. Iya mbere madamu yarayiguze numva arantanze. Neno indi nanjye nirwanaho. Cunga itarashira kugira ngo atananga kuyigura. Mita nirasayo. Murari matasi. Mba ndinji. Mageze rero twati ndashaka selerax narinzi agacibirimo ubundi harari matase winjira mu gasanga buri ibintu bibye bifite amasibo birimo amasi era umbona nari muhikure bitanirwa ne twati selerax zirihese ego ujubaza ntacyo bitwaye rose kari bwo ba winjye kari bwo bwa mbere twati selerax zirihese tabambira ati ni wa mu pasteli ati zirahari nino ahita mbaza ngo ameza ngahe se mitaniyemera cyane urambaza amezi y'umwana wanje kubera iki ngerega biterwa n'ameza afite banamanjiriwe akubwo singukopeje nujya kugura sera kuzagende wamenya amezi y'umwana singukopeje tazaraburiza nkanje ariko ntako nari nagize nako nari nagize narimba kumbuye umushumba itorero bashumba mwese Imana ibampera umugisha mwinshi kandi kaze mu mpaye Imana izabampera ikaze mu bwami bwo mu ijuru. Murakoze cyane kubona Matayo na nezerewe umushumba ndamukunda zi kuririmba njye ntabyo nzi kandi we yakijijwe kera njyewe natinzeyo urumva nanyweye ryinshi ntabwo mwandenganya n'ijwi ryagize gute yaragiye azajya aririmba nanjye nzajya mbwiriza bihuriremo kibanke hariya muri iyi minsi afashe neza kofi kugenda muturinye sho tara hantu ndi buyobore ngo nawe ukubito nkahita nirasayo ubundi umuntu naguhakanya ko kuvuga Imana nubona uko umugurira soda ujye umugurira soda kubera ko mu gipande cyawe cyo mu ijuru uba wongeye hakabyize. Niyo mpamvu kuvuga Yesu kwanjye muvuga nk'uzapfeje kuko namaze kumenya ko imirimo yose izaheshwa agaciro n'umurimo wanyuma uzakuba wakoze ushira mu mwuka. Cyuvuga Yesu rero nk'umuntu uzapfa ejo. Imana iduhane umugisha mwinshi. Tuganire ku ijambo ry'Imana. Nanjye nkoresha uyu mwanya ubundi twisengera Imana ngo turi mu minsi yo gusiburirwa amariba n'Uwiteka. Numvishije ijambo ribaye rigari muri njyewe. Yesu aravuga ngo icyagira icyo kibamarira nuko nagenda. Nuko twasomye ngo kuko ninagenda umufasha ntazazaho muri ariko ningenda nzamuboherereza. Imana iduhane umugisha mwinshi. Ninjiye mu mateka y'umwanditsi Yohana, ariko Yohana ndamukunda n'umwe wabonye Yesu bitandukanye n'aba bagabo batatu Matayo, Luka na Mariko. Yabonye Yesu bitandukanye nawe bo bamubonye nk'umuntu, ariko Yohana we ngamubona manuka viri. Haleluya. Kandi bose ntawabeshye, bose ntawabeshye. Buri muntu avuga Yesu bitewe naho bagize gute bahuriye. Bahuriye uwahuye na Yesu afite ibibazo byamucanze, afite urubanza, afite intambara, afite ibigeragezo. Yesu akarurwanuza, umva kubwira ngo Yesu ni umukomando we bitewe nuko yamubonye ari kumurwanira iki urugamba.
aya magambo dusomye rero nayo Yesu yavuze mu minsi yanyu mwere ku gice cya 12 kuzamuka kugeza ku gice cya 21 na magambo Yesu yavuze mu minsi yanyuma mujyo yavuze rero muyo yavuze yanyuma niri ririmo rivuga ngo icyagira icyo kibamarira bantu ba muri fosco yawe icyagira icyo kibamarira yemwe bantu baje mu gitaramo ari nabadukurikiye we icyagira icyo kibamarira nuko Yesu yacaho kuko ubwo yagiye ngazatwehereza umufasha kandi akamabwira mbere yuko nkomeza yabonye ki icyangombwa atari sitawa n'ibindi kuko byo ni ngombwa kubiduha yabonye ko hadusize ari danje ravuga ngo reka mboherereza umufasha aho yadusize arahazi barahamudiburiye baraha agize ate Imana iguhe umugisha aho yadusize arahazi barahamusekuriye baramudibuye wala hamubambiye aho yadusize muvuge ngarahaza agize ate arahaza aho yadusize bahamuciriye mu maso siweho babwiye isiki gusa ne barabimubwiye aho yadusize arahaza siwe wambaye ubusa wenyine ngo nagatenge kamwe ngo nipana rimwe nimbe wowe urayifite wehure we na namba bamubambye sufuri nta kintu na kimwe niyo mpamvu witwa umusaraba w'isoni kariya mubona bashyizeho ni ukugira ngo filimi ibashe gukinika rivuga butumwa aho yadusizagize gute arahaza niyo mpamvu yabonye ko akwiriye kudushigira iki umufasha ushaka kimani igusiburira kuri gusiburira udafite umufasha wagwayo batubwiye wahanuragaga hamagara nibyo bihereko bateze bikisekura hasi yabivuyemo ariko nubona umufasha muri iryo riba imani gufukuriye uzarangiza urugendo amahoro kuko uzaba ufitemo iki uyu mufasha munyemereye tuganire amen nyikiriza amen nyikiriza amen mbere yuko nkomeza nagira ngo wibutse ko ubuzima tubayemo bugabanyijemo ibice bine ubuzima tubayemo tuzabamo turimo bugabanyijemo ibice bine igice cya mbere twabayeho mu bitekerezo by'Imana mbere umva sogokuru atararambagiza nyogokuru aho mpereye ni hafi sogokuruza mu rutoge iriya muri kayezi atararambagiza nyogokuruza Imana yari izi neza ko sogokuruza azarambagiza nyogokuruza bakabyara sogokuru Dionizi Kanyebinga Dionizi Kanyebinga nakayita arambagiza nyogokuru nyogokuru na sogokuru bagahura bakabyara vie wanje ariwe nkurayija Theoneste Gaso ngo gasongo mwana yari muremure vi nana gasongo nari we data akarambagije Mary mwana akarambagiza Mary butare bakabyara niyo shiti Eugene mu biryogo rero urwa umva wewe icyaho ngaho biriya bisekuru birindwe bitarashakana Imana ari biziko bizashakana ukavuka weho wicaho ntago wicaho kubwa imanuka sohoza umugambi w'Imana amen nyikiriza amen kuba kwacu kwa kabiri twabayeho mu nda z'ababyeyi bacu mu nda z'ababyeyi burya rugera rugendo rw'amezi 9 Imana yahakoreye ibikomeye uramutse uganiriye na mama wawe akaguha amakuru umunsi yasamaga inda yawe n'umuturanyi wawe umva n'undi mubyeyi bari baturanye nawe yarasamye uwo mubyeyi baturanye arwara malaria ivurwa na kwaritem indivamu ariko mama wawe Imana iramurinda imurinda mu rugendo rw'amezi 9 kugira ngo umugambi wawe kuri yo uzaso aguhaye amakuru kuno yajyaga gutasha gutwite
ubwo harimo nabantu bavukiye ibyaro hano mwese mwavukiye umujiba harimo bavukiye ibyaro bazamure turi abantu bavukiye ibyaro rega nasoni none se ko mudufatanye tureke kuvuga ibyaro turaba abantu bavukiye hombo batageze kwa muganga bavukiye mu rugo bikahita bihura reka twese dukomere amana mashi bavukiye hombo bavukiye mu nzira bajyayo reka mbabwi imana yari izi kutuyiriya irakurinda mu matako ya mama wawe ni wananirwa kuko yari ibizi ko nta kuveze zihari amen ni wananirwa hari kuveze ari iwanyu hari amashanyarazi yari ahari so yabonye ugeze Kigali ubu hari abantu baraye badasinzire baraye kwa muyomba bacanita pyu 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 ziko bari bona mushumba bari pyu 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 amatara yabandi washiririje kuko iya cyane yazimya arashirira reka dukomere imana bashitishe kubaho kwacu kwa kabiri imana yaturindiye mu nda z'ababyeyi kwa gatatu washaka gutinda nukubaho umunsi uvuka kugeza uyu mwanya wicahanga kandi impamvu ushaka kuhatinda ni nawe Yesu yavugiye ko twoherereza umufasha kubera iki uku kubaho kwa gatatu niko gutegura kubaho kwa kane ubwo tuzabana n'Imana milele na milele mu buzima budashira iteka tukugutegura muri uku kubaho kwa gatatu kandi reka mbabwire ni ukubaho kwa danje Bibiliya yaravuze ngo kuzuye imiruho n'imibabaro reka mbabaze mwese uko mwicaye umunsi muvuka ninde wavutse aseka mwavutse muri ari danje ni uko ubuzima mwari mujemo bwari struggle bwari imibabaro mwavutse muri ako kuko mwari muje hari danje we hari danje mukura ari igikobe maze ubuzima ari hatari ariko Yesu aravuga ngo ubwo uku kubaho kwa gatatu ariko gutegura kubaho kwa kane tuzabana milele na milele reka mboherereza uyu mufasha azabana namwe abakomeze muzabashe kurangiza urugendo amahoro kandi ubwa mbere nigishije inyigisho z'umwuka wera aha ngaha ushobora kuvuga ngo kubera iki pasiteri yigishije ku nyigisho z'umwuka wera turi mu gusiburirwa amariba turi muri iki ni ukubera iki tutari mu cyumweru cya pantekote kuki azanye izi nyigisho z'umwuka wera abantu babyawe ubwa kabiri abagenzi bajya mu ijuru tuvuga uko bwije tukavuga uko bukeye ntabwo tuvuga mu cyumweru cya pantekote ntabwo tuvuga muri ya minsi 50 tuvuga iteka turambagirizamo tubwiririzamo tubyariramo abana bacu bawukoreramo dede bakawutangiramo gardien bari kumwe nabo turabasengera mu nzu y'Imana bakivuka umva bawukoreramo ibizamini bagatsinda bakarangiza akazi bawuboneramo za buruse izimbaraga baziboneramo akazi uzitwariramo imodoka rukajya uhindura vitesi we ngo nihehe bize labaza abamotari bamotari aba tugiye uwacumi nusonga ubugari asonga ari muri aya mavuta avuga ngo aba Yesu aya mavuga uva aya mavuta tuyavuga iteka tuyakuriramo tukayasaziramo tukayarwariramo tukayapfiramo bakayaduhambana ni nayo tuzazukana azaba konegisiyo nini pima kotandela amen ntibidutere isoni kuvuga uyu mwuka
izimbaraka mani ba umugisha siza kusinongera kuvuga kushushengera bibiri ijyanye ugeranya nawe ndashaka kuvuga imimari itatu uyu mwuka wera tumariye imimari itatu muri myinshi jambo rya mbere uyu mwuka atwomora ibikomere byo mwibanga babyumvisha mani ba umugisha atwomora ibikomere byo mwibanga kandi cyo mukundira abikorera iyo batareba babona umwana w'umusore asirimba hano ariko nanjye bitangiye kuza ejo bundi nari herereye ndasirimba Kofi ubutaha nzasirimba narutse mbona biremeye na kakaguru byatangiye kuza njya nikoza hariya mbona biraje hari ibyo Imana ikora ukahita wumva wasirimba Shoo, shoo, shoo. Atko mori bikomere bya hehe byombi kuba kuri ya mwana kuri ya mugabo tubona sirimba tuzi ibibazo bye uri ya mubyeyi ko duhora tumubona ajya mu gatatu agenda aririmba tuzi ubuzima bayemo kuri ya mwana w'umukobwa abandi berekanwa gasigara ariko akaba adasiba ku rusengero akora imirimo y'Imana nukubera iki aho yarayapfukamye iryo joro ntago aruhari hari ibyo umwuka yakoreye Joro uyu mufasha gusura komora ibikomere byo mwibanga bya bintu utabwira umugabo wawe bya bikomere utabwira bishop hari ibyo uburu kuvuga ukabura isura yabyo ukajya upfiramo ugashiriramo wanase kugashinyika warashize hari abantu badaseka bashize narabibabwiye hari abagabo b'abatekinisiye ku buryo gusekura hano utakwereka umushumba hati ningutikura hano baranenga si ubwo wakwereka bishop ati uraza muri shatra kamwe kati narashize ushiriramo ugapfiramo imbavu yazivunye reka da ariko tikwiye hano naribu yamutambika niyo wabigira ibanga ariko wabaye ikinagonze igikuta aho ya cyo ntago ari igikuta ni ikofi ibyo bikomere utabasha kuvuga umwuka wera bigeraho uyu mufa umva iriba rya mbere ngusabiye ni iriba ry'umwuka wera yaravuze ngo iyo migezi y'amazi y'ubugingo izatoboka iherereye mu mitima ngo kandi yabivuze aganisha ku mwuka wera njya gusengera Imana ikumpera iriba rikomora ibikomere byo mwiba ibikomere byahehe byo mwiba jambo rya kabiri uyu mufasha atubera protocol umuyobora mwiza yaravuze ngo azabayobora mukuri kwose uyu mufasha azakwigisha kubana n'abandi mwigana badakijijwe ntibazaguhindura ahubwo uzabahindura n'igihe utaze ubaye utarabahindura bazaba ngo turangije imyaka ine twiga muri ki ariko twabonye mu basepu harimo umusepu ukijijwe ariko nta kindi kizakubashisha kubava imbere kuko bafite imitego yose nta kindi ni ijambo rimwe n'uyu mufasha azagufasha kandi ku mashuri bi la japur avuga ati turabyibuka 2017 ndi ku ishuri imuhanga muri la japura turi sekondari mu bahungu bose harimo umuhungu wo kwa Ntuzi n'umurokore nta kindi cyagufashije kurangiza umuhanga uri umurokore n'uyu mufasha kuko hari abajya ari abarokore bagaruka ari abajyama sabayibera umuyobora yeah.
azakubera umuyobora kugera mu rwego ubana n'umugabo wawe adakijijwe kugera azahagarana akavuga ngo umugore wanjye naramuzengereje ariko yabaye umurokore mwiza yanyereye imbuto nuko uzaba ufite uyu mufasha akakwigisha uburyo ubana n'umugabo udakijijwe kuburyo utamutangira ibyifuzo ngo aranywe mitsingi zirindwi yazinywe nyine uraza kubitubwira ngo dukore iki Kwa ni munsengera umugabo wanjye atashye sasaba z'ijoro nimba wawe yatashye uri kubibwira uwe nta gitaha vumiriya rero kugira ngo ubashe guceceka nuko uyu mwuka wera nka protocol azaba Amen Hari urugamba rurwana no guceceka rurwana no kugira gute uravuga uvuga ibiki Munda gukurikira makuru mujye mwumva makuru nta cyakirimo mujye mwumva makuru no kuri YouTube biroroshye ko televiziyo ntago tubasha kuzigendana ubuza YouTube zaraje ariko zo turazigendana Siko bimeze hari umuyobozi umwe wagiye mu gihugu cy'abandi batabishaka ntumbaze nuko nabyumvishije icyo gihugu cy'abati aribeshyaga kandi hari uwo mvuze se aribeshyaga kandi agira haratubona baraceceka babigiribanga babivuga yagezeyo urugamba rwose n'urugwanwa no kuvuka ceceka ndebera uko yumbye ngo ceceka witera abantu imbabazi vumiriya ravuga se ngo bigende Chacheka. Reka mabwire ikigeragezo naye maranye iminsi kandi giye kinini cyane giye kinini ariko nyirwana chachatse murabizi ko akunda kugendana na madamu mivuga utumwe nimubizi aho tugeze hose bakamuha ibitenge ariko nta muntu wampaga ikoti ariko se ko madamu bamuhana nje nihagira umikoti koko Nani subwa maguru kafata mikrofoni ati muramuhaye nanjye ni mumbe. Vumiriya. Ah no mukanya bamuhaye gitenge ngo ndagitaha. Muvuga ng'Imana imuho umugisha. Mama mushumba muhaye akarinye k'igitenge. Anyatse nimero za madamu ntanyatse zanjye. Ngwenda mvuge ngo araza gushyiraho ikote. Kugira ngo ubashe guceceka nuko habone uyu mufa akakuyobora yagiraga amakota abiri yonyine muvuga ngo kagira inkuru wambujije ngo ntukajye utanga ubuhamya tujye tubivuga urumva Matayo ujye ubivuga nzajya ngufasha tubivuge muri comment arandika bakora n'ikiganiro ngo uhore utanga ubuhamya kaba kabari kusinkaje ntanga ubuhamya kandi numukire afite amazu katariana inyiganjitsa mu nzi cyumba na salo dufite za ntebe zitanga umunyenga zashaje kataje ngacumbikire mu nzu ye none nimbo ni yanjye azavuga ngo we tanga ubuhamya haraho bivuye ara ubu si bizavuga ko amakaro nakuye hano Mwamaya makaro ambana menshi no muri jardin ya sasamu ndumwe mu ba pasteli bafite makaro muri jardin muri iki gihugu ndeka kubivuga ndeka kubivuga wa yashize hari igihumbi cyakiriho ndeka kubivuga mane ya igira nayo ikoresha frank umuntu amuhereza gasandora aranga kame frank ni yampyeta uzikubona umuhungu atagucyeseweho
Frank Mani Gomuji. Mwenarama magati pastor, tivita tinibjiza, tulimunimu bayiro madis, harui jambrewa kubazuki chiriza. Niyo wabutayirimo wakwemera bakohereza ukajya kuyifungura kayitamanukira ariko buriya ntiyamanukira mora nzabazaba no muri MTN mbanza bayifunguza kagwamo nyuma ariko ntago wahakana na Franke koko ntiyampyese nindangiza ngo nceceke nonese iya yaryo nari kumugi nari mbizi se hari umushumba nawe ugira gatatu witwa hano mu giproso Christophe narindimo nigisha gafite umuzumu Kristo ngo baba bahanze kibyo rero sinja nge abundi imbere nabanyine ngahita mwandikira ngo mbwirira uwo mushumba ko ndafashijwe ngo muhaye inka arangije afata mikorofone ati haleluya ati mu bakristo banje ufite abana ngo hari uguhaye inka fase wa mbere y'impere mu rusengero yafashijwe ntizatashye mpita mbisigaho nkigendera rimwe numva arampamagaye ndamwita barambaza ngo urihe iyo rero Yesu ari kubikora uranabyegera agenda asunika ukegera hafi yabo ati natashye ubuko aha ngaha mu giseleziyani hano mu giporoso ati nanjye ndi ku gisimeti ati ndajuma iminota itanu tuvugane ngira ngo wenda ni gahunda z'ibitaramo bafite ibiterane aje kumpa gahunda kugira ngo natange uwo munsi wenda aje kumpa tugiye kwiganira ibyo ngibyo ngiye kubona mbona araje ndasohoka ati cara aha nakuramo agapapuro ko kuri Western ndakareba atangira kunganiza ati wa mukristo yanka yayohereje nareba amafaranga ariho agatereka buriya nta kibazo haramamo nka turuwasa ntacyaha kabisa ko se wenyine hari n'abandi badutumaho kahita kuganiza ati urumva navuze menshi urumva naramusobanuriye kandi ukumva nta kibazo agapyetaho nawe akaguha ugakomeza hari ikibazo kirimo se yapyeseho nawe akaguha mbona hari igihumbi cy'amadolari gati nta kibazo nka turuwasa n'ubundi niyo narindwi nayo akishyuramo sare buriya yavuze menshi nkumva rwose pe nkumva yuko nanone atari bumpyetega medesi ariko nkumva turuwasa zo ndimo ndazibara mu kiganiro ari kunganiriza arangije ayakura mu mufuka yose amadolari angahe igihumbi arayama yakumubwira ntabwo upyeta ariko ndifata subwo wabona imbaraga zo gusabira uwo muntu umugisha namwe ati mubwire ko namusabiye umugisha Christophe utarampyese mwavuze ngo Imana ubwo none ngo tubiceke nicyo yakutangaza abantu kota tubiceke na ahangaha niho ziriya kamera zitumye batumenya era bashumba baduha umwanya Imana ijye ibaho umugisha Imana ifukura mariba riba ryitwa YouTube abadukurikiye online haleluya bo ntabwo umuntu ababwira ngo bayitere cyane ni haleluya birwaneho batere cyane n'ubundi ntabwo sinzi niba banyumvishije haleluya aha nigeze nza kubwiriza hano nambaye ishati nena havuye nambaye ikoti rya kake nari mfite bongeye bantumiye ngaruka nambaye iry'ubururu nari mfite mwongeye muntumiye ngo icyo nambara mitamo ya kake niba ari ubururu nene zishati nkubito karuvati ndayikunda cyane kuko ndi ku mihanda nta karuvati nambaraga haleluya kandi murabona ko iyi ndiberewe na karuvati rwose kaza kabona nisa ndabwiriza hano amavuta aramanuka kanuvaga nambaye ndi smart agashati n'agateye umukunjo neza madamu yagakubise umukunjo nene ubu ngo basiga afite ni pasi bacomeka umva agomba kunterera ubundi mbere nta pasi twa dufite isahani y'icyuma murayizi uyitwishyiraho amakara ya sahani y'icyuma ntabwo muyizi ushyiraho amakara hejuru ugafata igitambaro ugafatisha ya sahani ukahita utera ipasi
kugira ngo umutware wawe agende yambaye imyenda iteye iki ipasi. Iyo umutware wawe yambaye nabi tuhita tumenya uko mu cyumba bimeze kutajya na sasa. Ariko abagabo ko batavuze ngo amen ubwo simbavuganiye. Haleluya abagabo. Ndabwiriza hanga urumva nari natebeje na kakaruvati kariho ariko nari mfite umukandara bita amasayi. Murahuza umukandara w'amasayi. Kanabwo nari nazamutse mu ntera njya kugura kibiri cyanjye. Undi nambaraga indi ya krokodili murayizi kandi icika nabi turikiramo hagataho bukirifata nyabugogo tugura arindwi muri gare arindwi murazi se ni 700 arindwi ugura muri gare kahita usororamo wundi wari wambaye kahita kubita mu ndi bibiri y'ubuyifite mu kwa sohororamo waturutse ahita wambara undi ugakomeza ukajya kuvuga Yesu. Uwo munsi wakubisemo warindwi rero uvuga Imana ukajya unagira kwe ngo babone ko utaturitse nene hari muzi. Ndi haleluya. Muzamutse mu ntera mpita nguru wa Masayi. Neno mfite mushiki wanjye Imana yampaye uba Belgique. Kakana konagashya mushumba ufite mushiki wanjye wa Belgique ufite na ba Glafleur sigaye mfite na ba Perle hari n'ukora ku kibuga cy'indege Kanombe. Twumva umuntu ukora ku kibuga cy'indege ambwira ngo nzaza kuguhemba. Nageze mu rugo ambwira madame atukora ku kibuga cy'indege na waraje wajizate neno neno sisti uri mubiriji nawe ibaze nimero iri hagasaraba iyi mpamagaye mita nyitaba vuba. Allo ati Grafel wari wambaye neza tubayibonye na karuvati ariko umukandara wari umeze nk'urutambiye baba we. Iyo nayo ni inyundo kabisa kubwo nyikubiswe na sister na kibazo tu ahita ngurira imikandara ibiri. Mwe ntago mwabyumva iyi mikandara ibiri Imana yayimbwiye muri 2007 hashize amezi abiri nibwishi none wewe uje ejo bundi gamasezerano ya waratinze 2007 nibwo Imana yambwiye imikandara ibi nabwo yayimbwiye nirwanyeho twari turi mu mahombe turi ahantu mu ishyamba turi gusenga nuba waje ahangaha bugufi bw'Imana ibintu byose ujye ubikurikirana n'isengesho bari gusenga ujye usenga uryumva narya Imana irimanukiramo. Numva uwo mu nyamasengesho uzamuye isengesho atangiye gusenga aravuga ngo Mana umuhe inkwano. Numva mu basengeye bakeneye inkwano sindimo kuko sinagira guho ndambagiza hari igihubamo ukaba utagira she. Haranyuma ati Mana umuhe amafaranga y'inzu numva avuye kuba inkwano atangiye gusengera babuze ay'inzu nge rero sinagiragaho nkodesha niberaga mu ishyamba numva sinjyewe mwuka atangiye ibyifuzo. Numva mu bari gusengana narasimbutse arivuga ngo Mana muhaye agakweto kamubera numva ninge wambaye izatobotse ndavuga ati Mana urakoze Mana muhaye ipantaro yamubera ne nambaye ipantaro y'umugabo upima ibiro 94 afite 47 ndavuga ati Mana ndagushimye ko ni ipantaro yumvishije Mana muhaye ishati no yamubera nari nambaye ishati ari gishati saza ugahinduriza ikora imbere hakazi nyuma bitavuga ati Mana ndagushimye niyo shati ndayikeneye numva isa simbukira kubanda umwuka ari kubatangira byifuza kandi numva imikandara ntayivuzeho mitanirwa no ndavuga ati Mana ni mikandara ibiri tabuzeho nubwo atayivuze nayo ndayikeneye nonije muri 2022 nta meza birabasha ntarengo waje ejo bundi ngo yakubwiye umugabo ntaraza kanura
Uje jo bundi none ngakazi ngo yakubwiye ntikaraza na nubu turacyakanuye kanura position no gukanura ni kariya yabwiye Elisa ngo ngukurweho gikanuye humiriza icaho ijya kwanyira mbegeti kwa rudomo rihasimbuke kanura gukanura ni veye zose udutatu twose ni migoroba yose ibaho senga nose kwakuyeho cungiraho urumva wa nkumi urumva wa musore we hari inkwano ugira se ntaye hari akazi se ntako hari uzakuvuganira se ntawe kanura rero cungira muri Yesaya 57 kuko umwami Imana azantaba nico gituma ntamwara cungiraho bundi vumiriya ceceka amen amen ngo tubiceceke iri koti ndimaranye iminsi ibiri naricotse gifite n'iryaryo bisi ryavuye mu Bwongereza iri ntago ari irishinwa niyipana haleluya murabyumva haleluya akorera ku gisimenti yitwa Minyoni mugende kumugurira amakoti kuko yampaye ikoti murabyumva tubicecekera ngo urwego ugezemo ngo surwa gutanga ubuhamya ndabivuze namba ibusase ko mwahaga madame bitanyenge ni mu mesikote amakota ne ane aje mu kwezi kumwe nsi no numva nabice nero si nibyo gusa na passport ndayifite nayizanye ejo akanaga samba kuko ufite eshanu zirangiye urumva ari ibisanzwe nje nikuri jana ngure passport iri ni iri sambare riri mu mufuka mwa kora ho umve mwa iri ni iri sambare ari je nibagirwa ko muri chevier harya ka iri ni iri mushombi iri ni iri sambare sambare wese hari ufite kundeke kubivuga wowe uzi message kubwira ngo dossier yawe yemewe uzana ibikumwe byawe urayigiriye message muri telefone ibaze bagutumye ibikumwe kutahungabana somebody kundeke kubivuga umunsi nzurira indege ubwo urumva bizabimeze gute ngo no kucutanga ubuhamya ngo wishimye cyane ngo mu bishop wa yamaye kwavuze ngo akugure passport ngo ubuze ibihumbi ijana byo kugura passport ubu nafata ibihumbi ijana nkajya kugura passport na baba komando mwabonye bahagaza mushumba mbwiza ubu wafata ibihumbi ijana ukajya kugura mwarababonye neno hiyongereho abandi babiri neno ubu ni no mu biruhuko ubu bose bamanutse kandi harimo n'abarangije kwiga batazasubirayo vuba ubwo bose baje kubana ubihunga abanarya ubu imibare yajemo ibihekane merutse gutaha ka gahungu kanje gakuruka kandi ati papa tabana kwabaye batandatu ndavuga ati karabaye ubwo abana basore batarimo agafuka kumuceri twe ni hu ugira ngo gateretse hejuru y'umwo ntago gashira bya bindona kagenda gashira hu kavuke si jo bundi nibwo bwa mbere nari mbajije madame ndamubaza ngo uteka ibiro bingahe by'ibishyimba arambira ngo ibiro bitanu bazi fite restaurant ibiro bitwe dabwe ibishyimba ibiro bitanu mucyumwe turya ibiro 10 by'ibishyimbo neno hariya nimukiye rero babonaga maha maha abaturage babaraje babaturanye banye ngo paste wajudi ibiryo by'ingurube mwamwasigaje twa ntago dusigaza ibiryo by'ingurube
Mutima ndavuga ati mwayobye kare. Twebwe tuva ku meza amasahani tuyakomje tunogeje mbese bajya kunyuguza. Mu bintu bitangora ni sabune yo koza amasahani. Kugira ngo bishobore nuko uyu mufasha nka protocol aza mu buzima bwawe akakuyobora mukuri kose jambo rya gatatu soze. Oh haleluya haleluya abona kwaho yadusize dukeneye uyu mufasha nka maneko maneko yamudusigiye nka maneko. Ubundi igihugu kugira ngo gikomere kigire n'umutekano nuko kiba gifite ubutasi ukomeye maneko. Isiraheli utuye hagati y'ibihugu biyanga by'Abarabu biyizengera biyangurunuka. Muziko bari mu mahanga muri 48 bari bamaze imyaka 1500 ubuhanuzi bwo muri Ezekiyeli baranyanyagirikiye mu mahanga mbere yuko bashakana bagata muri 48 umuryango w'ibihumbi ujya kubemeza nk'igihugu babanje kuba kubutase Mossad kugira ngo babashe gushakana kumenyana aho mu Israel mbere yo kubaka igihugu barabizi ko batuye hagati y'abanzi babo babanza kubaka ubutasi. Intambara zabo ntabwo bazirwanira ku butaka bwabo, bazirwanira iri kugira ngo igihugu cyabo kigire amahoro n'umutekano. Yesu ajya kugenda rero uyu mubumbe muvuga ko uyu mubumbe yadusizeho arawuzi. Yaravuze ngo mbasize hagati y'amasega aryana kugira ngo musaya arokoke, nuko mbasigira uyu mutasi w'umufasha w'umwuka we. Amen. Amen. Frank kugira ngo urokoke n'iryo jwi Imana yaguhaye nuko uyu mufasha bahari nawe warambika mikoro hasi ukajya kuririmba igisope barahari bana baririmbye mu makorali ari kuririmba gake cumi kiri wa nzenze uyu mutasi ndamugusabira. Mwene data wataramye umugoro ushaka k'Imana igufukurira iriba aya mari iriba igufukurira ryo kujya gucuruza Mateus iriba Imana igufukurira ryo kurira indege ukajya ugenda ukagaruka uri umucuruzi iriba Imana igufukurira ukaba ugiye kwicara muri ya biro iriba Imana igufukurira nawe ugashyigirwa ukambara agatimba. Imana ndagusengeye ngo iguhe umufasha uryinjiremo ufite maneko ufite maneko aguha makuru kumva muko nyirambege tiwe nyirambege Imana iguha iguhe maneko ubashe kumenya uriya musore uriya muke expo yatangiye. Mwemenye ko expo yatangiye araje gusohokana rudomuro se yagusabye ko mubana se na fanta ntazayimaramo ariko shiri yego ko gusa kako gafanta tagafasha. Oh ntago nje mba numva nta peti ni shambusha zashunaho gata ayisigaze ndumva nta peti ari karya kiro cy'ubugari. Eh none bazi ko chapati chapati arya umunani none agashati yambaye agapira yambaye urabona katenda guturika bya bindi ngo ni sisi pakani kigarya siki birana ne kwivuga iriya mihiro yazanywe na chapati iriya mihiro yazanywe na chapati rudom. Imani duha makuru yawe mani duha makuru ya ba rudom ariko ntaga nabahano nabo muri Cameroon. Imani duha makuru yawe niko byumva neza uri kubyumva umenye kamariza urambagize uwariwe uwariwe hari igihe wabona atitiza afashe mikorofone hambanati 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 siyabe wamugeza mu rugo akazi akubwira tumva
ducene uyu mufasha nkamaneko aduhe amaku senge mama amariba yo nitegeko ngi yadufukurire kuko ibyayo yatugene ntago izabiduha hari byatugeneye turi muri ubu buzima. Petero yagize ikibazo ngo abasize ibyo bakagukurikira mu bibazo yasubije yihuse Yesu icyo ni icyambe abasize ibyo bakankurikira bakiri mwese nzabakubira inshuro jana muri izo nshuro jana iriba ryawe ririmo. Oh haleluya! Muri izo nshuro jana iriba ryawe rigize gute ririmo ariko Imana iguha umufasha uryinje naje kukubwira ngo Imana iguha umufasha winjirane muri iryo riba n'uwo mufasha fasha duha makuru mutumye nibuka urugendo rwa Paulo ngubwo bambukaga inyanja byakozwe n'intumwa igice cyaho cya 27 gumuyagura tera ukubita inguge inguge itangira guhubangana ngo bagana abasirikare bari barinze imbohe bagambirira kwikiza imbohe zose na Paulo arimo nabandi bagambirira kwiyahura kuko buriya bwato ntabwo bwari ubwa gisirikare nkurikira neza uzasoma igitabo cy'ibyakozwe n'intu n'ubwato bari bateze bugiye muri Atariya hinjiramo abasirikare n'imbohe bakomeza urugendo gumuhengera umaze kuba mwishi muri uru rugendo turimo turi kumwe n'abakijijwe n'abadakijijwe muri ubu bwato muhengera ujya ukubita ubwato bugacubangana ariko hari harimo umuntu wibitseho uyu mufasha ari we Paulo arababwira umufasha araza yongorera Paulo amuha amakuru aramwongorera aramubwira ngo humura nta n'umwe uri bupfe Paulo kubihisha biramunanira afata ijambo kandi ari mu minyuru aravuga ngo yemwe abantu muri muri ubu bwato mwe muhumure nta n'umwe uri bugire icyaba nta makuru mpawe n'ubutasi bw'ijuru ngabasirikare bari barinze imbohe bagambirira kubica bose ngo hatagira n'umucika ngari ku mukuru w'abasirikare ngagwabiza imigambi kugwabiza ni nko kunyomoza n'ukurogoya agwabiza imigambi y'abasirikare kugira ngo abashe gukiza Paulo ndagusengeye mwiriba Imana igufukurira igufukuririra iriba ryo kujya rigwabiza ibikuzengera ariko haleluya ngakanya itazana n'igitekerezo aravuga ngo noneho ubwo maze kubona yuko gupfa guhari ariko reka tureke gupfa nk'abasevile hari amakuru ariko iryo ntiyaryongeraho ariko mu mutima hari amakuru numva nyufite maneko yuko nta upfa gahunda ashyizeho rero abazi koga nimwirohe mu mazi mwoge bibiliya iravuga ngo baroga barambuka bafata hakurya barokotse mu bice bitatu igice cya kabiri mufate n'imbaho zari zigize iyi nguge muzogereho nabo bagera hakurya ngo hasigara igice cya gatatu kitari mu bazi koga n'imbaho zashiranye ntibagira icyo babona ngo urubaho bambuke bibiliya iravuga ngo Imana izana ibindi bintu aho niho ushaka gusengera Imana izana iki ibindi bintu ibidomoro by'abacuruzi ngo wajya agarangura kimwe kuko Imana yari ifite amakuru y'imbere y'uwo muhenge ngo uwo munsi yari yaranguye 15 ngo wajya agarangura shamburere 5 ibipine 5 ngo uwo munsi kuko Imana izi imbere ko hari umuhengeri ngo yari yakoresheje abacuruzi ngo barangure amakontineri y'amapine iby'imyenda barabireka iby'akawunga n'amasukari ntibarangura ngo barangure ibibido barangurira ibintu by'amapine ibintu mbese wareremba n'igifirigo burya ntabwo gitebera mwari mubizi ibintu by'ibifirigo ngo barabirangura na Imana ifite gahunda ngo Imana imaze kubona yuko hari ababwiwe ngo boge bagere hakurya bazi koga ngo Imana ibonye ko hari n'abambutse kumbaho ngo abasigaye buri muntu igenda imuha ikintu ndagusengeye Imana ikumpera ikintu Imana igwe ku mihanda twakitaga ikiboro Imana ikumpera ikiboro
cyo kwambukira ariko bimbire nk'abantu nkababiri imana iguhe ikiboro harabasunitwe harabasunitwe bagerayo bicaye mu mabiro none weho ntufite ugusunika kandi diploma afite niyo ufite yagutanzeyo mumvugire ngo hari n'abahawe imbaho bahabwa urubaho evatiye mwana w'iwacu dola karinye fata urubahambuka wa murezi none yagutanzeyo atarakurushaga ubwenge kandi baracuruza soko mucururizamo n'irimwe ariko ugahomba bafite urubaho kandi we ntiwabibashurakijwe bafite urubaho rw'ukuntu babicyeta kajya ubona bibunguka ese waranguye uwo mwenda nangahe ni 12 yego kuzi ukuntu turangura ruhembe wese nangahe yewe ni 8 ubona winjiza ariko kayoberwa iyo bigana nubwo bimeze gutyo hari ikiboro imana yaguhishe ikiboro igiki ndagusengera imana ikumpera ikiboro igufukurira iriba bakubone wagezeyo ariko ntunagereyo gusa ahubwo ugera neyo n'uyu mufasha mu izina rya Yesu amen mani bamera umugisha mwinshi ibyaba byiza nuko nagenda kuko ni ntagenda umufasha ntazaza aho muri itwemereye kudufukurira mariba ariko iriba rya mbere n'uyu mufasha kugira ngo twomore ibikomere byo mwibanga shamba rya kabiri n'uyu mufasha nk'amaneko kugira ngo mariba yacu nituyageramo tutazamera nk'abandi iriba rya gatatu nisorejeho rivuga ngo Imana ikumpere ikiboro dusenga twicaye cyangwa duhagurutse imana ibamere umugisha mwinshi mu izina rya Yesu umufasha ni ukenewe uzakubashisha muri iri riba mu izina rya Yesu Kristo.